Nzaguhoza amarira yose warize. Nzakwibagiza ibihe bibi wagize mu buzima bwawe. Ndagukunda. Yes, sure. Deep in my heart, I don't love you, my baby. The trace of your life. I see peace and safety. Mukunzi wanjye. Icya mbere reka mbivuge imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Ndagukunda cyane. Nabuze uko mbiririmba, nabuze uko mbivuga. Ndavuga ngo reka nkuhimbire indirimbo. Rero njye kubitura gift y'indirimbo nahimbye nayo uhimbiye wowe n'ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe bwose tuzaba tuyumvana. Turi kumwe nawe, tuzaba tuyumvana aho abantu bari kure. Uzajye wibuka yuko mukunda cyane ndetse nagukunze cyane bihebuje. Verse cyangwa se igitero narimbye yuko namaze igihe ndeba imyaka myinshi ariko nta n'umwe nabashe kureba, ni wowe nari ntegereje. Bitch, reka mbandika yumve. Zamura. Yes, zamura nta kibazo. Zamuka twese tugakoma amashyi tukagera nayo. Utyo amashyi tugera n'indirimbo. Abishimye mwese tumva amashyi rwose. Ushimira rurema yo yakuhaze ikakugira mutema shushu amaso nayinana yo uruhongore muruhongore asipanako Chango, rukundo rwacu n'ingabo idukingira, idukingira. Urumwe muri miliyoni, ndagukunda, ndagutetesha. Yes. Yeah. Aha.
agira ati rwose uretse gato bijyane gakeshe sibyo sina kandi sineta y'urukundo ariko nagihagije ntago impeta nakwambitse nkubwira ko umukunda ihagije ariko menya nkubwira yuko nzagukunda nzagutetesha nzakugira uwo isi yifuza nzashaka icyatuma cyose wishimye ubuzima bwanjye sigaje ku isi nzabaho mbaho ku bwawe sinzongera kubaho ku bwanjye nzabaho ku bwawe nzagutekereza nzakurinda guhangayika nzaguhoza amarira yose warize nzakwibagiza ibihe bibi wagize mu buzima bwawe ndagukunda yes sure deep in my heart I don't love you Wow. Silvestri aragira ati nimutemba shyushyu nimusubire mu byimbo byanyu murakoze aragira ati nimutemba shyushyu mutereka amatuza amata ku ruhimba agahimbaza urubyaro ati rwose ntacyo azamburana mu buzima ariko twakongera tukabikomera amashyi hanyuma mutemba shyushyu koko nawe aragira ati nanjye ndamukunda cyane hanyuma amarangamutima ni yose amarira agatemba ku maso ari n'amarira y'ibyishimo hanyuma ariko kandi nuririmbira umukobwa urumva ukabura ntabwo arize ukamuririmbira ukamusingiza ukumva ntabwo arize uwo mukobwa ntabwo aba ari shyashya urumva uwo mukobwa ni ihene yayibaga hanyuma rero barakuze cyane ndagira ngo basubire mu byimbo byabo hanyuma rero mubyenya kugira imana ngira ngo uriya musaza ndimo ndamubona nkabona hino Urongoye ndagira ngo mwemerere atubwire rwose amagenzo ye ubundi dukomeze dutarame murakoze cyane barakoze cyane reka tuvugire amashyi menshi cyane baraturirimbiye babita iganze groupe mu kanya baraza kongera kuturirimbira hanyuma rero tugisusurutse cyane niko Silvestri kubona wiseta cyane byagenze bite akanyamuneza ni kenshi cyane hanyuma haguruka maze nkubwira akantu gatoya maze uhaguruke gatoya rwose nibuka itugere ndi kumwe mu rutame rwa benshi imana igakinga hari ikintu wamubwiye ngo ubukwe bugitangira ati hari ikintu ushaka kuzakora hari ikintu ushaka kuzavuga maze nkibwira umukunzi wanjye akira rero akira urugugiro rwose ubundi reach out and put your arms around each other right now